Kubera iki? Ubu buzima sine urekuriha kumeze neza, wambabariye ugashakisha uburyo kinasubira kwa Kazuba. Gusa tuzatobora. Ukagenda ukabasabira nkasubirayo. Erega ko babanye nawe barakuzi, kandi barakuzi ko guhinduka kwawe ari intambara, waba ugiye guteza ibindi bibazo. Nanjye ubu ndi gutekereza ngo ntahera he mbivuga. Ko wabumvisha uburyo kinahindutse. Ubwo navuga ibingana iki ku buryo babyemera? Ubu turi babiri, nzane nawe wa gatatu kweri? Nese papa we uramusiga, uramuta wenyine muri uyu muriro? Umva, simbizi, we yashaka akagwa ku gasi. Njyewe icyo ndwana ni ubuzima bwanjye. Njyewe ndamutse nkoze ibyanjye bigakunda, wazamukurura nyuma. Wenda nazamukurura nyuma, ariko umwana wanjye koko nihengeke hasi hano na se ahihengeke. Noneho uzi ko iyi nzira utwa n'iriya dushe nako nta n'aho bihuriye, nta n'aho bihuriye. Noneho uru rugi ubona ntirunafunga. Hari igihe nikanga mu munsi umwe tuzaryama, umuntu aza dukurura, akurura amaguru, cyangwa se imbwa idukurura amaguru. Nawe ntugakabye, ko ngo ni ugusigiriza ngo nkunde mbyemere. Yawe. Shana mwana wanjye, nuko utabizi, ntago bizi. Erega biragoye, sinzi impamvu utari kubyumva. Uzi gusohoka hano hanze nijoro? Ah, ntabwo ari bya bindi nagendaga na saa 6 z'ijoro nkaza amatara amurikira. Ngo z'ubundi ubwo waba ujyahe? Waba utanatinya? Nyine washatse uko ubigenza, mwana wanjye, ko nzi uri umuhanga, ugashaka uko Aka kanya se? ubikora. Kandera. Oya, uri umuhanga rwose, ugashaka uko ubikora nkabona nsubiye iwabo, kuko nkabona hari ahantu mageze. Twahagera gusa, ngo mpise niyumvisha ibyo uzakora. Uzakora ibingarikira. Nagerageje kubikora. Ah, urabizi ko bamfunze niho.